yego kugeza ubu nta kintu nabivuga. Nyuma y'igihe kirekire amatara yarazimye, imizindaro iraceceka, maze abafana basigara bafite urukumbuzi rw'ibihe by'amateka nka Primus Guma Guma Superstar, irushanwa ryubatse abami n'abamikazi b'umuziki nyarwanda. Umwaka wa 2026 utumye aya mateka yisubiramo. Abami n'umwamikazi bagiye guhurira ku rubyiniro mu rugendo ruzazenguruka u Rwanda rwose nyuma yo gutegereza igihe kirekire. Ni mu bitaramo byiswe Guma Guma Champions muri MTN Iwacu Muzika Festival. Imyaka 14 irashize atwaye Guma Guma mu 2012. MTN Iwacu Muzika Festival igiye guhuza abami bose ba Guma Guma ngo basubize abafana mu bihe by'uburyohe, ariko izina rimwe irabura kuri uru rutonde: King James. Ubwo hatangazwaga abahanzi bazaririmba mu bitaramo bya MTN Iwacu Muzika Festival, byazamuye amarangamutima ku bakunzi b'umuziki nyarwanda, by'umwihariko abakuze bakurikiranye amateka ya Primus Guma Guma Superstar. Ni ibitaramo byitezweho kongera guhuriza ku rubyiniro bamwe mu bahanzi bakoze amateka muri irushanwa ryigeze kuba icyitegererezo mu muziki w'u Rwanda. Hatangajwe ku mugaragaro abahanzi bose begukanye Primus Guma Guma Superstar mu bihe bitandukanye bazahurira mu bitaramo bya MTN bizazenguruka intara zitandukanye kuva tariki ya 20 Kamena kugera tariki ya 2 Kanama uyu mwaka. Ni igikorwa kiri kwamamazwa nka Guma Guma Champions, aho buri muhanzi watwaye irushanwa azajya ahabwa umwanya wo kuririmba muri buri karere, ndetse hakazabaho no kunamira umuraperi Jay Paul witabye Imana ariko wari waregukanye irushanwa mbere yo kwitaba Imana. Kwamamaza ibi bitaramo byagaragaje amazina ya bamwe mu bahanzi bafite amateka akomeye muri Guma Guma, barimo Bruce Melody, Urban Boys, Riderman, Butera Knowless, Platini P wo muri Dream Boys ndetse na Tom Close. Icyatunguranye ni ukubura izina King James ku rutonde rw'abahanzi ndetse no kuri afishi yamamaza ibi bitaramo Guma Guma Champions bya MTN. King James yegukanye Primus Guma Guma Superstar ku nshuro ya kabiri mu 2012. N'umwe mu bafite amateka akomeye muri irushanwa, ndetse bamwe batangiye kwibaza impamvu atagaragara mu bahanzi batangajwe. Amakuru avuga ko ikibazo kiri hagati ya King James ndetse na East African Promoters EAP kuko tumvikana ku ngingo zitandukanye zirimo n'imitegurire y'igitaramo cya King James. King James yateguye igitaramo kizabera muri BK Arena tariki ya 2 Kanama uyu mwaka, ari nawo munsi Iwacu Muzika Festival izasorezwa mu karere ka Rubavu. Ibi ngo byatumye habaho ikibazo cy'amatariki hagati y'impande zombi, habaho kutumvikana. By'umwihariko King James ngo yifuzaga ko yakoresha Symphony Band mu gitaramo cyo muri BK Arena, ariko Symphony ikaba ari rimwe mu itsinda rizaba ryamaze kwemezwa nk'itsinda rizacurangira abahanzi muri Iwacu Muzika Festival. Amakuru avuga ko King James yasabye ko habaho guhindura itariki imwe muri gahunda z'ibi bitaramo kugira ngo atazahurirana n'igitaramo cye, ariko ibyo ntibyashoboka kubera ko gahunda y'ibitaramo yari yaramaze gutegurwa. Kutumvikana kuri izi ngingo byatumye izina King James ridahita rishyirwa ku rutonde rw'abahanzi bazitabira Guma Guma Champions. Ku murongo wa telefone twavuganye n'umuhanzi King James kugira ngo amara amatsiko abibaza byinshi uko batabonetse kuri afishe ya Guma Guma Champions. Yego hari inkuru zitandukanye zasohotse kuva ku munsi w'ejo zigaragaza yuko we utari ku rutonde rw'abantu bazaririmba muri Guma Guma Champions,
abantu bakibazaho ibintu byinshi batese kuki King James umwe mu batwaye Guma Guma we ataje kuri iyi afishe. Ese hari icyo mushobora kubitangaho wenda mukamara amatsika babyibazaga n'impamvu yaba yabiteye, impamvu muba mutariho? kugeza ubu nta kintu nabivuga. ngo haracyari icyizere ko ashobora kongera gushyirwa ku rutonde rw'abahanzi bazitabira ibi bitaramo mu gihe ibyo yasabye byaba bimaze kumvikanwaho. Kora subscribe kuri Rwanda Live dukomezanye n'amakuru atandukanye. Urban Boys nayo ni rimwe mu matsinda yagaragaye kuri iyi afishe. Bubatse amateka mu muziki nyarwanda ariko baza gutandukana ku mugaragaro mu 2017. Icyo gihe buri wese yagiye iruhande, inzira zibyara amahari, ariko abakunzi bo ntibigeze bareka kubasaba kongera guhuza imbaraga. Urban Boys irimo Humble Jizzo, Safi Madiba na Nizoka Boss naryo ryagarutse muri Guma Guma Champions. Safi Madiba yerekeje muri Canada aho yakomereje umuziki we. Humble Jizzo we yagiye gutura muri Kenya nawe akomeza ibikorwa bye by'umuziki ndetse n'ubushabitsi. Nizoka Boss we ntabwo byamuhiriye kuko yakomeje kugaragara mu muziki w'i Kigali ariko ntabwo byagiye bigenda neza kugeza aho ubu ngubu ho asigaye agaragara mu biganiro bya YouTube ndetse no ku zindi mbuga nkoranyambaga akora ibisa na plank. Mu myaka 9 ishize inshuro nyinshi habayeho ibiganiro n'ibitekerezo by'uko iri tsinda ryasubirana ariko bikarangira bidashobotse. Abafana bakomeje kubiharanira ariko buri gihe hakabura igisubizo cya nyuma. Nyamara nubwo gutandukana kwabayeho, Humble Jizzo utuye muri Kenya aherutse kugaragaza ko afite icyifuzo cyo kongera guhuza iri tsinda. Avuga ko abakunzi babo babikwiye kandi ko ibiganiro bishobora gukomeza nubwo nta cyemezo cya nyuma kiratangazwa ku buryo Urban Boys yakongera kuba itsinda ryuzuye. Icyizere cy'abafana cyo cyakomeje kuzamuka kugeza uyu munsi. Ku rundi ruhande ariko Bruce Melody, 001 ndetse na The Ben One of Kind bagiye kongera guhurira mu gitaramo gikomeye. Ni igikorwa Bruce Melody yise Summer Country Tour 2026. Ni igikorwa kizazenguruka intara zitandukanye z'u Rwanda aho agiye gufatanya na The Ben mu bitaramo bizamara ibyumweru 4 byose bigamije kuryohereza abakunzi b'umuziki nyarwanda no kongera kubagezaho ibihe byihariye by'imyidagaduro. Ni ibitaramo bizatangirira i Musanze tariki ya 13 Kamena uyu mwaka, azakomereza mu karere ka Nyagatare mbere yo kwerekeza mu karere ka Bugesera. Mu Bugesera niho hazaba igitaramo gifite umwihariko udasanzwe kuko Bruce Melody azaba yubahiriza isezerano yahaye abaturage baho nyuma yo kubura uko abataramira mu 2024 kubera imvura nyinshi yaburije mu gitaramo cya MTN Iwacu Muzika Festival. Ni urugendo azasoza tariki ya 4 Nyakanga mu karere ka Rubavu aho azasoreza ibitaramo bye na The Ben. Uretse The Ben umaze kwemezwa nk'umwe mu bazafatanya na Bruce Melody, hitezwe ko azatangazwa andi mazina y'abahanzi bazaba bari kumwe nabo. Mu butumwa Bruce Melody yashyize ku mbuga nkoranyambaga yavuze ati imigine impera z'icyumweru 4 zuzuye ibyishimo, umuziki mwiza n'ibihe bitazibagirana byo kwishimisha. Iyi Summer Country Tour ifite intego yo kwegera abafana hirya no hino mu gihugu cyane cyane mu ntara zitandukanye ndetse no guhuza ibitaramo n'ibikorwa by'iterambere ry'abahanzi bakizamuka binyuze muri Expo.